Ziti isoni zamwishe burya, ntawe utagira isoni kwa sebukwe pe, ndabibonye. Ndahongera twigendere, twagiye. Intambwe ishwe mama aragendera nka mama umukobwa wacu. Hanyuma bateze zero distance, ngaho mugwemo mama, ishwe mama. Amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane kuri sebukwe. Muvunye rero nyaboneka, mwumvise ko isi iryoha sha, mwumvise ko isi iryoha nyaboneka. Wow, ufashe mama yanjye, mama igihumbi cyongera ukakabitiza kumureba. Ese ni wowe? Wow, byiza cyane. Batista ati: "Ndakubona mukobwa mwiza, mata akabasha inkanda bwacyo hose wakora bityo." Mfashiriza Batista, ntuzi ko Batista ibyo ni bya bindi, ntabwo ibyo bimenyereye. Hanyuma reje uze gukuramo rwa mukuru wawe umaze iminsi, ukuremo rwa mukuru wawe umaze iminsi, hanyuma ushyiremo rushyashya. Ati umubyeyi mwiza, hanyuma yo gutambiriza ikamba ryiza cyane, ikamba ryereye umubyeyi, kwambika n'umugore rw'akataraboneka rubereye umubyeyi wawe kumava bigende neza cyane. Umukecuru rwose bamugize umwamikazi, ngira ngo amugize nka Roza Gicanda rwose, amugize neza cyane, amutambirije ikamba, amwambitse n'urugori, amugize umwamikazi. Ufite umukecuru wabereye cyane. Ati mubyeyi mwiza nawe. Icyo yanditse kirasohoye, Yesu urabyumva utatubwiye. Ndabyibuka upfundikanya, ufite amadeni muri rubanda, ucuruza Ariko none ubaye umukire. Ibidafite ishusho bihaye ishusho. Icyo yanditse kirasohoye, Yesu urabyumva.